Umugani w'urukungu mu masaka. Nuko abacira undi mugani aravuga ati, ubwami bwo mu ijuru bugereranywa n'umuntu wabibye imbuto nziza mu murima we. Nuko abantu basinziriye, umwanzi araza abiba urukungu mu masaka, aragenda. Nuko amaze kumera no kwera, urukungu narwo ruraboneka. Abagaragu be baraza babaza umutware bati, mutware, ntiwabibye imbuto nziza mu murima wawe? None urukungu rurimo rwavuye he? Ati, umwanzi niwe wagize atyo. Abagaragu be baramubaza bati, noneho urashaka ko tugenda tukarurandura? Nawe ati, oya, ahari nimurandura urukungu murarurandurana n'amasaka, mureke bikurane byombi bigeze igihe cyo gusarurwa. Mu isarura nzabwira abasaruzi nti, mubanze muteranye urukungu muruhambire imitwaro rutwikwe, maze amasaka muyahunike mu kigega cyanjye. Umugani w'akabuto ka sinapi n'uw'umusemburo. Abacira undi mugani ati, ubwami bwo mu ijuru bugereranywa n'akabuto ka sinapi umuntu yenze akakabiba mu murima we. Nako ni gato hanyuma y'imbuto zose, nyamara iyo gakuze kaba kanini kakaruta imboga zose, kakaba igiti, maze inyoni zo mu kirere zikaza zikarika ibyari mu mashami yacyo. Abacira undi mugani ati, ubwami bwo mu ijuru bugereranywa n'umusemburo umugore yenze akawuhisha mu myariko 3 y'ifu kugeza aho iri busemburwe yose. Ayo magambo yose Yesu ayigisha abantu mu migani, kandi ntacyo yabigishaga atabaciriye umugani, kugira ngo ibyavuzwe n'umuhanuzi bisohore ngo, nzabumbura akanwa kanjye nca imigani, nzavuga amagambo yahishwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Maze asezera ku bantu, yinjira mu nzu. Abigishwa be baramwegera bati, dusobanurire umugani w'urukungu rwo mu murima. Arabasubiza ati, ubiba imbuto nziza ni umwana w'umuntu, umurima n'isi. Imbuto nziza nizo bana b'umwami, urukungu n'abana b'umubi. Umwanzi warubibye n'umwanzi, isarura n'imperuka y'isi, abasaruzi n'abamarayika. Nk'uko urukungu rurandurwa rugatwikwa, niko bizaba ku mperuka y'isi. Umwana w'umuntu azatuma abamarayika be bateranye ibintu bigusha byose n'inkozi z'ibibi babikure mu bwami bwe, babajugunye mu itanura ry'umuriro. Niho bazaririra bakahahekenyera amenyo. Icyo gihe abakiranutsi bazarabagirana nk'izuba mu bwami bwa se. Ufite amatwi niyumve. Umugani w'izahabu n'imaragarita n'urushundura. Ubwami bwo mu ijuru bugereranywa n'izahabu zahishwe mu murima. Umuntu azigwaho arazitwikira, aragenda, umunezero umutera kugura ibyo yari atunze byose ngo abone kugura uwo murima. Kandi ubwami bwo mu ijuru bugereranywa n'umutunzi ushaka imaragarita nziza. Abonye imaragarita imwe y'igiciro cyinshi, aragenda agura ibyo yari atunze byose ngo abone kuyigura. Nuko kandi ubwami bwo mu ijuru bugereranywa n'urushundura bajugunya mu nyanja ruroba ifi z'amoko yose. Iyo rwuzuye barukururira ku nkombe, bakicara bagatoranyamo inziza bakazishyira mu mbehe, imbi bakazita. Uko niko bizaba ku mperuka y'isi. Abamarayika bazasohoka batoranye abanyabyaha mu bakiranutsi, babajugunye mu itanura ry'umuriro, niho bazaririra bakahahekenyera amenyo. Aya magambo yose murayumvise? Baramusubiza bati, ye. Arababwira ati, nicyo gitumye umwanditsi wese wigishijwe iby'ubwami bwo mu ijuru agereranywa na nyir'urugo utanga ibintu bishya n'ibya kera abikuye mu bubiko bwe. Yesu asuzugurwa n'abo mu gihugu cy'iwabo. Yesu amaze kubacira iyo migani, ava yajya mu gihugu cy'iwabo, ahera aho yigishiriza mu masinagogi yabo, bituma batangara bati, ubu bwenge n'ibi bitangaza uyu yabikuye he? Mbese harya si we wa mwana w'umubaji? Nyina ntiyitwa Mariya, na bene se si Yakobo na Yozefu na Simoni na Yuda? Bashiki be nabo bose ntiduturanye? Mbese ibyo byose yabikuye he? Ibye birabagusha. Yesu arababwira ati, umuhanuzi ntabura icyubahiro keretse mu gihugu cy'iwabo no mu nzu yabo. Aho Yesu ntiyakorerayo ibitangaza byinshi bitewe n'uko batamwizeye.